Banyarwanda banyarwanda kazi shuti wakunzi uruga bizatubireba turabasuhuje turi kwa gatandatu tariki 18 ukwezi kwa 12 umwaka w'2021 mukamuje gukurikirana ikiganiro bizatubireba tugaceceka ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga bizatubireba mukakigezweho nange Jeanne Pomsene mpora musanga inshuti muduteza amatwi tubibutse ko iki kiganiro twagiteguye mu rwego rwo gushishikariza abanyarwanda gucika ku muco mubi wo kurebera no guceceka amahano ndetse n'andi makosa yose akorwa mu muryango nyarwanda cyane cyane ko twasanze uko kurebera no guceceka ari byo byagiye bituma igihugu cyacu u Rwanda kigwa mu kangaratete. Banyarwanda banyarwanda kazi mu kiganiro cyo kuri uyu wa gatandatu tubafite uyu mutumirwa ni umutumirwa musanzwe mumenyereye kuri biza tubireba tugaceceka ariko kandi hakaba hari hashize n'iminsi uwo rero nta wundi ni ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana muramuzi cyane yabaye ambasaderi mu bihugu bitandukanye mbere ya 94 ndetse nyuma ya 94 aba ministre w'ububanyi n'amahanga hanyuma ubu ngubu akaba atuye mu gihugu cy'u Bufaransa aho ahagarariye umuryango ibuka bose rengera bose banyarwanda banyarwanda kazire kare tudatinze tumuhe umwanya abasuhuze ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana ijambo ni ryawe suhuza abadukurikiranye urakoze cyane muvandimwe Jeanne Paul baramusanga ngushimiye kuba wantumiye mu kiganiro cyiza abanyarwanda twese dukunda bizatubireba tugaceceka n'iki kiganiro rero nk'uko benshi tubizi gifite cyungura abantu niyo mpamvu tugikunda ntabwo ari ikiganiro cyo gusetsa gusa cyangwa kubabaza abantu ni ikiganiro cyo kimwe n'amasomo mbonera n'umwanya wo kuramutsa no gusuhuza abakunzi ba biza tubareba bose aho bari haba mu Rwanda haba no mu mahanga kandi nkambizije kuri nsanganywe nkaba nizeye kandi ko kibuwe mu mucyo nkuko nanone ibiganiro bitangwa byose biba bikozwe mu mucyo no mu kuri. Urakoze cyane. Urakoze cyane nawe ambasaderi. Hanyuma rero twagutumiye muri kino kiganiro cyo kuri wa gatandatu nk'umuntu uhagarariye umuryango ibuka bose rengera bose ariko nanone umuryango uhagarariye ukaba uri kumwe n'andi mashyirahamwe ndetse n'amashyaka ya politike ahurira mu rugaga cyangwa se mu mpuza mashyirahamwe ya RBB nkaba ngira ngo wenda tutari twakomeza kubatazi RBB ubanze ufata akanya gatoya ubasobanurire RBB niki intego yayo ni iyihe. Urakoze cyane nk'ubuze n'ibyo koko ndi umuhuza bikorwa w'urwego nyunguranabitekerezo rwa RBB kuva ku itariki ya 21 ukwezi gushize kwa 11 nyine 2021 uko mbere twari dufite indi timu indi komite ubu ngubu hagiyeho komite nshya akaba ari njyewe uyibereye umuyobozi nubwo muri urwo rwego twese tuba tureshya ariko tukavuga tuti duvate uwo dushinga guhuza ibikorwa bya RBP. RBP rero ni iki? Ni ukuvuga mu magambo arambuye ni Rwanda Bridge Builders. Mu Kinyarwanda bivuga abubatsi biteme rihuza Abanyarwanda. Ni urwego nyunguranabitekerezo ariko rugamije guhuza Abanyarwanda, kubahuza baciye ku kiraro kiringaniza kigahuza abantu nyine bafite bahujwe n'ibintu byinshi bahujwe n'ingengabitekerezo n'ingengamuco babanje kumvikanaho. Ni ukuvuga ko uwo muryango rero wa Rwanda Bridge Builders icya mbere twasinyanye na bagenzi bacu kuko twatangiye turi imiryango 36 ubu ngubu turi muri 31 kuko hari abavuyemo ariko hari n'undi muryango umaze kwinjiramo mushya kuko twongeye tukaba 32 kandi abagiye n'abaza njye nsanga byaragiye bigenda uko byagombaga kugenda nyine kuko iyo mutumvikanye hari aho mugera mukaba mwatandukana. Yego, icya mbere twumvikanye nuko ibibazo byose tugomba kubiganiraho ntacyo duhishanye. Mbese tukunda kuvuga ko nta tabu. Tabu ni ijambo rifite
mvugo ebyiri mu gifaransa no mu cyongereza no kuvuga ko nta kizira kuvugwaho ibintu byose abanyarwanda bibabangamiye cyangwa bashimishije dufite uburenganzira bwo kubiganiraho dukoresheje dialogue dukoresheje ibiganiro aho kugira ngo tujye mu ngufu mu macumu mu myambi twibukanye ko tuzajya dukoresha ibiganiro tukimakaza ukuri ntihagire abaca hirya ngo bazane ibintu bidahuje n'ukuri bashaka kubitamika abandi ibyo rwose izo ni ingengagaciro twemeranyijeho ubwo rero kugira ngo tubigereho twaravuze tuti reka tubanze dukore urutonde rw'ibidutanya byose twabyise inkuta inkuta zibangamiye ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda izo nkuta tugitangira kuko twatangiye mu kwezi kwa gatanu muri 2020 umushinga wari wazanywe n'abantu batanu nanjye nari barimo tugeza kuri bagenzi bacu b'imiryango 36 ndetse uwo munsi dutangira twari abantu benshi twari turenze 58 akaba nubwo tugenda mu barukazamuka kuri zoom tukagera kuri 70 ariko twarangije ari imiryango 56 ya sosiyete sivile n'amashyaka ya politiki urumva rero ko tutari bake bwari ubwa mbere abanyarwanda benshi gutyo imiryango myinshi ya sosiyete sivile n'amashyaka ya politiki bari mu buhungiro bwari ubwa mbere duhura tukemera kwicarana tukamara iminsi ibiri tuganira ndakubwira ko icyo gihe hari kwa gatandatu no ku cyumweru twamaze amasaha hafi 15 tuganira dukora gahunda dukora urutonde rw'izo nkuta zidutandukanya kandi byose byagenze neza twamaze umwaka dukorana neza nta mususu mu cyubahiro ubwumvikane ariko cyane cyane mu kuri yego rero tukaba nk'uko nakubwiye hari bamwe muri twe basanze ari ngombwa kugenda kuko hari aho twageze izo ngengagaciro wenda bamwe bakavuga bati ntabwo twazishobora hari biriya tudashaka ko twigira hamwe uko twebwe bitubangamiye icyo gihe rero turabyemera tukavuga tuti niba musanga hari ingingo noneho tudashobora kuvugaho kandi mbere twari twemeranyije ko twavuga kuri byose ko twaganira kuri byose tugafata ibyemezo tugafata ingamba none mukaba muvuga ko ikintu nka kiriya gishishikaje abanyarwanda benshi kandi kibababaje mugasanga tutabiganiraho ubwo nta kundi byagenda bamwe barakomeza urwo rugendo babiganireho abandi bakora icyo bashatse natanga urugero icyatumye abanyarwanda batagira ngo ndikubacisha hirya cyane yego aho nanjye niho naringiye kwerekeza kuko wari wanavuzemo ikintu cya tabu ko mwavuze ko nta tabu izabamo mu byo mukora noneho nanjye nkabaza nti noneho ko utubwiye ko hari abagiye kandi baragiye nyuma yuko mwari mufite ibyo mwumvikanyeho nuko muzajya mubiganira ni izihe nzitizi zabayemo zatumye abagiye bagenda bwana ambasaderi ikibazo cyiza nanjye nari ngiye kubiganaho ariko kibajije neza kandi abinyoroheje akazi urabona muri izo nkuta twavuga ko zibangamiye abanyarwanda zikomeje kubatanya bamwe bafite ipfunwe abandi badafite cyangwa se bamwe batemera n'akababara abandi bagize harimo ikibazo cy'ubwicanyi bwakorewe abahutu ndashaka kuvuga ubwicanyi bwakozwe na FPR inkotanyi kuko bwakozwe n'abo ku rundi ruhande b'interahamwe bakica abahutu ibyo byaravuzwe n'abishwe barazwi b'interahamwe bakica abahutu barabanje bishe abatutsi interahamwe zishe abatutsi ibyo ntanu byaha impaka rwose twese turabizi kandi turabyemera ko habaye jenoside yakorewe abatutsi muri Rwanda Bridge Builders nta n'umwe nta muryango n'umwe ibyo ngizo bigeze abigiraho abijyaho impaka cyangwa ashaka kutabyemera twese tubyumvikanaho ariko tukavuga tuti buryo u Rwanda rugizwe n'abanyarwanda bo mu moko atatu tukongeraho ndetse ko hari n'abantu bagiye bicirwa kabiri kubera ko bakomoka cyane cyane mu moko y'abahutu n'abatutsi abatwa ntabwo tubibagirwa ariko ikibazo cyabo gisa n'igiteye ukundi kuko abahutu n'abatutsi barabadomina cyane ku buryo abatwa bahura n'aho babahera kugira ngo bavuge ikibazo cyabo ariko ubu tukiriho barashaka rwose kugishyira imbere kugira ngo abatwa bazagarurirwe agaciro
twabambuye twebwe abatuna batutsi ubwo rongarutse kuri impeshya dutangije nuko aho tugeze bamwe mu bahutu bakavuga batari ko natwe FPL yatwiciye abavyeyi yatwiciye abavandimwe yaduhekwe ndetse yakoze genocide habaye impaka nyinshi cyane bamwe rero bakavuga bati muramenye ntabwo dushobora kwemera ko murega FPL ubwicanyi bwakorewe abahutu ntabwo habayeho abandi bati niba bwaranabaye abo bahutu muvuga bari interahamwe bagomba kwicwa abandi bati niyo yabarabishe ntibyakwitwa genocide turavuga tuti mutangiye tutangiye ibisubizo tutaranahura ngo twicare tuganire ku kibazo gikomeye cyane niho twageze rero bamwe bakora gahunda bavuga bati reka dutegure inama iyo nama izabe icyo kibazo cy'ingutu tukiganireho yego abandi baravuga bati ntibishoboka ntidushobora kwemera ko iki kibazo kivugwa muri RB mu magambo y'ikinyarwanda gikaze kandi gisa n'igikomoka ku mvugo y'icyongereza baravuga ngo ntitwiteguye kujya impaka ku kibazo cy'ubwicanyi bwakorewe abahutu ariko ambasaderi si ukuguca mu ijambo si ukuguca mu ijambo ariko utangira wavuze uti twari twicaye tuganiraho ko nta kintu na kimwe kizaba tabu ko buri kintu cyose tuzakiganiraho none uravuga uti hari ingingo twagezeho abantu banga ko tuganira mu by'ukuri ibyo bintu wabisobanurira gute abantu banze ko muganira kandi mu byo mwari mwaremeje icyambere ari ibiganiro ntabwo banze ko tuganira gusa banze ko tunabishyira kuri gahunda ni ukuvuga kuri ordre du jour urabona yo mutegura inama ukavuga muti ku itariki ya mbere y'ukwa mbere 2022 tuzakora inama dore ibibazo bizigwaho n'ibi icyo kibazo cy'ubwicanyi bwakorewe abahutu iyo gurupe y'abo bantu yaravuze ngo ntitwiteguye kugira ibiganiro kuri iyo ngingo y'ubwicanyi bwakorewe abahutu we are not ready to bicho bishaka kuvuga mu cyongereza ndabyumva we are not ready to discuss noneho abandi baravuga bati none se kwari ikibazo gikomeye cyane gikomera abanyarwanda benshi kwari imiryango myinshi y'abanyarwanda yatakaje ababo haba mu rwanda haba no muri congo ko habaye raporo nyinshi ko zemeje ko ubwo bwicanyi bwabaye kandi natwe twarabubonye kutwiciwe abacu tukaba dushaka kwiyunga nk'abanyarwanda ni kuki mutakwemera ko tubiganiraho ntabwo tuvuze ngo tuzagera ku mwanzuro uyu n'uyu ni mureke dutangire tubiganiraho umwanzuro tuzageraho uwo ari wo wose uzaba ari uwacu twese nk'uko dusanzwe tubigenza ku zindi ngingo nibwo rero babonye bikomeye bamwe barasezera baravuga bati icyo gihe twebwe ntacyo twaba tugikorera muri RDB icyababaje rero ni uko hagiyemo abantu babiri bari imena muri komite mpuzabikorwa twanafatanyije gutangiza uyu mushinga ibyo byateye ikibazo gikomeye ariko abanyamuryango ba RDB baravuga bati yewe niyo twasigara turi 20 be babandi 36 ariko icyo kibazo tukakigana umutima mwiza wo kugira ngo tumarane ipfunwe abicwa babo baba abatutsi baba abahutu bose bahumeke kuko buriya hari ubwo iyo tuvuze ngo ubwicanyi bwakozwe na FPL tukibwira wenda ko ari abahutu gusa bishwe muri abo bahutu nibyo koko ariko harimo n'abahutu bari bafitanye umuryango n'abatutsi yewe hari n'abatutsi bishwe nk'abatutsi kandi bishwe na FPL ariko by'umwihariko tukavuga tuti FPL kuva yatera muri 90 aho yaciye hose yagiye imena amaraso y'abahutu kandi yabigambiriye ikabikora ku bwinshi ikabikora ku buryo organize yabyiteguye yabiteguye igakoresha amayeri yo kugira ngo ubwo bwicanyi butagaragara igakora n'ibishoboka byose kuba yagera ku butegetsi kugira ngo butazavugwa haba mu rwanda haba no mu muryango mpuzamahanga kuko ari iri ku butegetsi ubwo rero abo bantu baragiye barasezera basezera cyakora ku buryo budutunguye kandi basezera bakoresheje amagambo atari meza mu nyandiko banditse bavuga ko abasigaye inyuma turi intagondwa ko turi harya babita baki bariya ngo bari mu nguni banga abatutsi abaheza nguni iryo jambo kera
agenda rinze ko twanga abatutsi kandi benshi muri twe natwe turi abatutsi muri harabi harimo abatutsi uretse ko tujya gutangira umuryango ntabwo twize dukoresha akarasisi cyangwa dushyira abantu ku murongo tubasabe carte d'identité kuko yewe na carte d'identité zungubu ntamoko arimo ntabwo rero twari kumenya hari bariya n'abatutsi bariya n'abahutu rwose hari n'abo tutari tuziranye na busa tutigeze duhura ariko tugahura muri harabi kubera ko duhuje ingamba kubera ko duhuje indangagaciro ambasaderi rero utari wakomeza unyihangane si ukuguca mu ijambo si kugeza akanya ushakiye cyose kugeza akanya ushakiye cyose kugira ngo ucamwe ijambo jane po nzajya ngusubiza nta cyose kugeza akanya ntago nari namenya abagiye neza sinzi niba wenda ari abantu bigeze baba abasirikare cyangwa ari abasivile ariko icyo wumvikanishije uvuze ko mu byatumye bagenda ari uko batemera kujya impaka ku bwicanyi bwaba bwarakozwe n'ingabo za RPF ariko kandi hari na za temoignage z'abantu b'abasirikare bahoze muri FPR ndetse bagaragaza nabo ubwabo ko ubwo bwicanyi bwakorewe abahutu ari genocide ndaguha urugero nk'umugabo bita Rudasingwa Théogène mu ishyaka ishakwe aho ngaho barabyemeje mperutse kumva ejo bundi ibiganiro umusore wahoze ari umusirikare umwe mu barindaga Perezida Kagame Noble Marara yatanze ubuhamya kuri BBC yemeza ko zone babaga barimo nta kindi bakoraga nabo usibye kwica avuga ati amakamyo yaratundaga amakamyo yaratundaga bitandukanye gute bitandukanywa nuko gihe intambara yari irimo cyangwa inarangira habayeho itsemba bwoko noneho habaho n'itsemba n'impfu z'abahutu zarimo ziba bamwe bazira kurengera abatutsi abandi bazira politiki uko bayumva dore ko bamwe banicwaga n'inkotanyi abandi nabo bakicwa na bene wabo abatutsi nabo barapfaga bazira ubwoko bwabo so icyo gihe ndabona namwe muri bakuru niko byari bimeze kandi byari bifite igisobanuro mwigeze mugerageza kubyereka abo bagenzi banyu banga kubyumva oya ntabwo tugomba kwereka ibintu nk'ibyo kuko abo ngabo bavuze ibyo wenda bamwe wongeye kubibabaza ubu ngubu baguhakanira bati ntabwo ari byo twashaka kuvuga simvuze byinshi ariko abantu bicirwaga za nyabwesho ngo izi abantu bicirwaga hariya muri parike nyavumba ni wa ruhari na kazura nyabwesho ngo izi hari Karangwa na Ruhinda ibyo bikorwa byose ni ibikorwa twasuraga tujyana na James na Silas udahemuka rimwe na rimwe bohereza abandi bantu babaga banahunze bavuye i Kigali ariko bagasanga ntago babashaka bakababwira ngo hari aho bagiye kubashyira kugira ngo intambara irangire ariko bakisanga bagiye kubica ibyo ni ibintu nk'icyo kiganiro cya Marara urebye neza wasanga ari icya kera wenda uyu munsi akaba yabivuga ukundi avuga ati ntabwo aricyo nashakaga kuvuga ibyo aribyo byose abanze ko dukomeza kuri iyo ngingo nta nubwo wabashyira mu bwoko bumwe cyangwa ngo n'abasirikare cyangwa abasivili abatangiye gusezera bavuze ko bo nk'abatutsi batakwemera ko genocide y'abahutu ivugwaho bavuga ko kwaba gupfobya genocide y'abatutsi ariko tuza kumenya ko no mu bandi bajyanye nabo ko bamwe ngo baba ari abahutu ariko nabo badashaka kw'icyo kintu kivugwa ko ngo cyaduca mu bice kubivuga ngo byaduca mu bice nge nkumva na bagenzi bacu twasigaranye tukumva ahubwo niba dushaka kwiyunga icyo gisebe gihari cyo gutinya kuvuga ibintu uko byagenze ko tugomba kukimena icyo kibyimba kikameneka tukavuga ukuri kugira ngo ababujijwe kurira kugaragaza agahinda kabo kuva muri 1994 kuba FPR yahatu ubutegetsi nabo baruhuke bavuge bati ntacyo ariko nibura nubwo mu Rwanda bibujijwe muri RPB ho dufite uburenganzira wo kuvuga akababaro kacu tuvuga ko twiciwe ndetse tukaba twabyita nuko bigomba kwitwa tukabiha inyito yabyo ko ari genocide yakorewe abahutu
sobanura ukuntu mwicaga abantu mukabata mu mazi ntago ari kwica abantu tukabata mu mazi ahubwo nasobanura ukuntu abasirikare banyoboraga batanze impushya zo kwica abaturage nibyo nanditse nasobanuye ukuntu twajyaga dusura ahantu izo operasiyo zakorerwaga ubuyobozi bwabaga buhari nk'uko nkubwiye ibyo bikorwa byakorwaga inyuma erega byaranakomeje naho dufate leta amakamyo ntabwo yasibaga gutunda abantu abajyana kandi ntibagara abajyana bakagera babajyanaga muri parike ubwo rero mu cyukuri ntabwo ntawavuga ngo hagiye cyane cyane ko hari n'abasirikare twe tutazi hari abantu bavuye muri FPR cyangwa se muri FAR dushobora kuba turi hamwe muri RBB muri Rwanda Bridge Builders ariko tutazi ko bari abasirikare nakubwiye ko tutaziranye mu by'ukuri twese ariko imiryango yacu ibiziranye tuba tuzi icyo umuryango runaka utekereza icyo ugamije tuba dusanzwe dukorana ariko tutagiye kujonjora ngo tumenye niba uriya yari umusirikare niba ari umututsi niba ari umuhutu nk'ibyo byaba rudasinga uvuze ni byiza rwose ni byiza ko bemera jenoside yakorewe abahutu bakemera n'iy'abatutsi tubyumvikanyeho neza byaba ari byiza twese abanyarwanda tukagira icyo bita empati ariko nanone nabo bakabivuga kandi badahindura imvugo nibyo byiza ntibahindura imvugo bakaguma kuri iyo kuri icyo cyemezo ntibagihindure ngo bavuge ukundi twe nuko tubibona ukuri ni kwiza wakuvuga wese ariko nagira ngo umenyeshe ko umuryango wa Rudasingwa ndumva n'ishyaka ishakwe bo ntabwo bari muri RBB urigikubita twara batumiye batubwira ko kuri bo igihe kitaragera ntabwo rero dukorana muri RBB ariko si ukuvuga ko dushyamiranye nabo ariko ntituri kumwe muri RBB leta ifatiwe ntabwo twigeze twongera kujya gusura izo ricaci kuko byari bisigaye bikorwa na demayi ntabwo uvuze Nyabwishongezi kuko urahavuga no mu gitabo cyawe ku rupapuro rwa 57 ngira ngo urasobanura ko hari ahantu mwageze musanga icyobo cyuzuyemo abantu umukomando wari uhari arababwira ngo bazashyiraho itaka kimaze kuzura usobanura byari bibabaje cyane igihe twageze Nyabwishongezi narindushye noneho ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana nyuma y'uko hagaragaye amabaruwa ku mbuga nkoranyambaga y'abagenda basezera bava muri RBB hari amagambo menshi yagiye atambuka bavuga ko mu by'ukuri atari ikibazo cya jenoside yakorewe abahutu ahubwo ko ari ikibazo cy'ubwoko ko kugeza uyu munsi abahutu n'abatutsi gukorana byagoranye cyane ndetse bisa n'ibiri kure nk'ukwezi mu by'ukuri washimangirira abaduteze amatwi ko ikibazo mwagize ari ukutumvikana kuri iyo ngingo ya jenoside yakorewe abahutu cyangwa ko harimo n'izindi nzitizi wenda zituruka ku kibazo cy'ubwoko icyo twapfuye niba ari cyo twapfuye koko icyo tutumvikanye ntabwo ari ubwo icyo tutumvikanyeho ni uko hari bamwe basa n'abapfubya urwo rupfu rw'abo banyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu umuntu akaba yakubwira ati rekarekaga nta bahutu bigeze bahigwa abapfuye bose bapfuye muri kadere y'intambara abaguye ibyumba muri 1992 ndetse na 4 na mbere ya jenoside y'abatutsi abahutu bose bishwe na FPR bazize intambara urumva ko umuntu uvuga ibyo nta agaciro kenshi abahaye legitime abo bantu bazize akarengane biciwe ibyumba ruhengeri gisenyi n'ahandi hose mbese FPR yari yarafashe naho yagiye ifata buhoro buhoro na nyuma yo gufata ubutegetsi 1994 ngira ngo muzi ko hari raporo za HCR zavuze ko ingabo za FPR ziri gukora jenoside biranditse muri iyo raporo kandi iyo raporo ni nta nubwo bayiduhishe barayituzaniye nge bayizaniye muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga barayimba izanywe na sekretere jenerali wungirije wa RONU Kofi Annan ntabwo yazanywe n'umuplanto yazanywe na Kofi Annan ubwe ari hamwe n'abakozi iyo ankete mu kwezi kwa 1994 ni ukuvuga ko guverinoma y'u Rwanda yari yabaye na premier ministre twagira mu
na Perezida Bizimungu na Kagame wayoboraga igihugu mu by'ukuri nta ariko atabigaragaza uko aho icyo gihe bari baratangiye gukora jenoside y'Abahutu ariko ku buryo bwihishe iyo raporo yarabaye nyuma yaho hari byinshi bitamenyekanye ariko Seti Sendashonga wari ministre y'ubutegetsi bw'icyo gihe yarabivuze nyuma amaze guhunga yavuze ati nandikiye Perezida na ko Vice Perezida Kagame ministre w'ingabo namwandikiye amabarwa arenga 700 mubwira ko FPR iri kwica Abahutu hirya no hino mu gihugu ibyo yabivuze agihunga muri 1995 yabivuze kandi FPR imaze gutsemba abantu bari barahunze ikibeho mu kambi ikibeho ije twese twarabibonye nta nubwo ari amabwirwa abasirikare bo muri minuware baba Zambia baba Australien baba New Zealand n'abandi barabirebye barabifotora bandikaho ibitabo mu ijoro rimwe FPR irasobanura barenga 800 ndetse bavuga ko ari benshi kurushaho nyuma yaho muri 1996 hirya no hino mu gihugu baricanye ariko noneho barenga n'imipaka bajya kwica Abahutu bari barahungiye muri Congo ibyo ntabwo ari amabwirwa umuntu utabibona ashobora kuba afite ikibazo cy'ubuhumyi umutima umuntu utabona ko ibyo ngibyo ari jenoside ngo abone ko abantu 100,000 bishwe mu Rwanda no muri Congo bazira ubwoko bwabo bishwe n'igisirikare cya FPR bisubiremo bishwe n'igisirikare cya FPR ntabwo bishwe n'abanyarwanda b'abasivili bo mu bwoko runaka nk'uko icwa ry'abatutsi ryivanzemo n'abasivili ubwicanyi bwakorewe Abahutu bwakozwe n'igisirikare igisirikare cyatojwe kubikora cyabiteguye cyari gifite abayobozi bababwira bati uyu munsi murajya gukora aha n'aha mugende bufate abaturage bo muri Rwasave mu bice na ko bisave n'ahandi hose mungarurire n'ahandi mubashyire mu gishanga cya Rwasave mu batikize mufate abaturage b'ibyumba mubafungirane muri stade ya Byumba mubatikize Kagame na wahari na wakarasa ngo buhamya twagiye tubuhabwa n'abasirikari bari bahari bamurindaga umuntu utabizi nuko abayigiza nkana cyangwa se arwaye afite urwango nkaho yavuze ati kwica Abahutu se pas grave ibyo bintu tujya tubibwirana hagati yacu nta muntu ufite umutima wa kimuntu ushobora kuvuga ngo bariya barapfuye ngo ariko ngo be yabishwe kubera ko Imana yabishakaga cyangwa kubera ko bari abagome cyangwa se kubera ko bari bafite imipanga yejeta amaraso muri 1992 ibyumba hari abaturage bari bafite imipanga yejeta amaraso tujye tubibwirana ukuri kandi tukabibwirana mu kivandimwe ariko kuri ko ugomba kuvugwa kuko ikibazo cy'ibyobo kiravugwa n'igihe bicaga abatutsi abahutu bararirwa ko bagiye babata mu byobo icyo cyo bari bacukuye kugira ngo bashyiramo abo bantu cyangwa n'icyobo cyari kiraho gusa naje kwisobanurira actually icyo cyobo nta nubwo cyacukurwaga n'abasirikare cyacukurwaga n'abantu batazi yuko icyo cyobo ari cyabo bagafata amasuka bagacukura baragize bakabatamo turimo turavuga abasirikare bafite imbunda bademayi barimo gutegeka abasivili naho rero twageze biragorana cyane muri uvuga ko icyo kintu nanjye iyo nkivuga numva mfite akababaro kubona abantu bagera aho bahakana ubwicanyi nk'ubwo bagatesha agaciro imirambo y'abacu bice mu Rwanda hirya no hino no muri Congo usanga ari ibintu bibabaje aho ngaho niho bamwe bavuga bati okay twarakoranye ni byiza ariko aho bigeze ibyiza ni uko bakomeze ukwabo natwe tugakomeza ukwacu naho rero twageze ariko ndagira ngo mbwire ko ari abagiye hagiye abanyarwanda bo moko yose abahutu n'abatutsi sikadoro wenda bashobora kuba bafite icyo bahuriyeho kugira ngo bahakane bafatanye guhakana ubwo bwicanyi cyangwa batinye kubuvuga kubera wenda icyo bafite cy'uko FPR yabibaryoza ariko no mu basigaye rero harimo abanyarwanda bo moko y'abahutu n'abatutsi kugeza ubu ntabwo ndamenya niba harimo n'abatwa ariko tuba twarabimenye biratubabaza kubona abatwa ntawe bavugira nabo niba hari abatwa rwose batwumva bashobora kwinyagambura bari mu mahanga batwegera tugafatanya inkundura tukavugira n'abatwa baziza akarengane kandi bakomeze kurenganywa muri kiriya gihugu banenwa bateshwa agaciro nk'abatari biremwamo icyo kibazo rero nagira ngo tugusubize nicyo ntabwo ari ikibazo ntabwo ari ubwoko bwadutanyije ni imitima
imitima bamwe bavuga bati twemeye ko FPR ryozwa ubwicanyi yakoreye abahutu niho kibazo kiri aruka gutese abo bantu batari bo baregwa genocide ko atari bo bayikoze ni kuki bababazwa no kubona twe dushaka ko FPR bazwa ubwo bwicanyi ikaburyozwa ndetse ikazakurikiranwa mu mategeko igihe bizashobokera nicyo kibazo ngo twibajije ariko twageze aho turavuga tuti reka tuve mu byahise aho gutangira gahunda nshya tumenye ukuntu tugomba kugarura agaciro no kugabanya ipfunwe no guca inzigo hagati y'abanyarwanda duhereye ku gufatana mu mugongo gushyigikirana kurinzanya ukuri ntacyo dushyize ku ruhande nuko naba ngusubije ko ufite ibindi bibazo birebana n'icyo kibazo nanone nagerageza kubisubiza ariko murakoze erega aba bantu n'abantu leta ya Habyarimana yari yarimuye bavana mu turere bari batuyemo igenda ibatuza hariya ku mipaka ya Uganda ngo babahuta akawunga ngo kugira ngo berekane ku Rwanda rutuwe rwuzuye nta hantu abantu bari hanze bazaza igihe mayi yashakaga kubavanaho kuko ntabwo yashaka abantu bazava hanze bazaza baturana n'abo bantu bababonaga nk'ikibazo Nshuti muteza amatwi rero tubibutse ko ayo majwi mwumvishe ya Noble Marara nubwo ari ayakera ariko naye bwite y'umwimerere kandi yayavuze nta mupolisi cyangwa umusirikare umuhagaze hejuru nta rukiko cyangwa nta biro bishinzwe iperereza byamwotsaga igitutu ahubwo yayavugiye imbere y'umunyamakuru wa BBC nibutse abaduteze amatwi ko turi mu kiganiro biza tubireba tugaceceka ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga biza tubireba mukakigezweho nange Jean Pomisene mpora musanga turi kumwe rero na ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana akaba ari n'umuhuza bikorwa wa RBB cyangwa se Rwanda Bridge Builders ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana hari ikindi kintu abanyarwanda bakomeje kuvuga ko giteza urujijo bakavuga bati genocide yakorewe abatutsi yaremewe yemezwa na ONU hanyuma hari abandi banyarwanda barimo kuvuga bati genocide yakorewe abahutu noneho rero hakaba rero abandi bari ku ruhande bavuga batari ko ibyo bintu birateza urujijo abantu baharaniye kwemeza ko habayeho genocide nyarwanda cyangwa se yabaye mu Rwanda nkuko mbere byahoze igihe byitwaga itsembabwoko n'itsembatsemba ndetse ko hari n'ibihugu bimwe na bimwe mu byashyigikiye RPF inkotanyi kugera ku butegetsi kugeza uyu munsi bihagaze kuri iyo ngingo ivuga ko bo bemera genocide nyarwanda mwebwe kuki mwumva mugomba guharanira genocide yakorewe abahutu kuki mutwa bitwarira hamwe ngo bibe genocide yakorewe abanyarwanda bivuze no kuri hari bamwe bakunze kugaruka kuri ayo magambo ariko rero niba dukoresha amagambo ashingiye ku mategeko mpuzamahanga nk'ijambo genocide tugomba kuriha igisobanuro cyaryo nk'uko nyine cyavuzwe muri convention internationale kuba amasezerano mpuzamahanga yashyizeho ibihano kuri genocide ni ukuvuga ko genocide ubundi bavuga ko habaye genocide bigaragaje ko hari abantu cyangwa igice cyabo bishwe bazira ubwoko idini ubwenegihugu n'ingingo enye zikunze kuvugwa cyangwa ibara ubwenegihugu ibara ryabo nk'abirabura bakishwa kubera ko ari abirabura abazungu se kugeza ubu rero ikizwi hari bagenzi banjye tujya tubiganiraho bakambwira bati wavuga genocide yakorewe abanyarwanda hashize imyaka 28 ubungubu iri kurangira hafi genocide y'abatutsi ibaye abantu bavuga ngo uyu munsi ngo tuvuge genocide yakorewe abanyarwanda ngo y'abatutsi tuyibagirwe njye ndababwira nti ese wagiye hari ugakora itangazo ukavuga ko utakemera genocide y'abatutsi ntabwo ambasade ntabwo ari ukuvuga ko ari iy'abanyarwanda
Nje wabonaganirije ntabwo bavuga ngo genocide y'abatutsi ngo abantu bayibagirwe cyangwa se niyo y'abahutu niba yemejwe abantu bayibagirwa ubwo baravuga batuko byagenda kose niba bigaragaye ko habayeho genocide yakorewe abatutsi nyuma bikaza kugaragara ko habayeho genocide yakorewe abahutu ese umuryango nyarwanda uzajya ukomeza usubiramo ayo magambo genocide yakorewe abatutsi genocide yakorewe abahutu kuki abanyarwanda b'ubwabo batafata icyemezo cyo guhuza ibyo bintu byombi bikitwa ko ari genocide yakorewe abanyarwanda noneho bakajya mu mujumwe wo kurwanya ikintu cyose gishobora kuza kigamije guhohotera abanyarwanda ibyo nitwe byanze ariko kuzana ibyo bya genocide yakorewe abanyarwanda ari uko tuvuze ko abahutu bakorewe genocide nabwo tubibonamo umukino wo gushaka gupfobya ako kazi cyo twatangiye kugaragaza genocide y'abahutu kugeza ubu batigeze bivugwa igihe twavugaga genocide y'abatutsi yonyine kuki babivuga uko dutangiye kuvuga tuti FPR yakoze genocide yikorera abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu hari n'uwatubwiye ati ngewe ndi umucikacumu atariko aho kugira ngo genocide y'abahutu yemerwe urumva yego ati aho kugira ngo genocide y'abahutu yemerwe nakwemera n'iy'abatutsi igasibangana tukayibagirwa ndabubwira nti ariko se muvandimwe wowe umaze imyaka 27 muri 1994 wiciwe abawe urangije uba umucikacumu leta iragufasha igurihira amashuri igufasha mituweli iguha byose n'ubu ngubu uracyari muribuka ndetse imyaka 27 irarangiye none tuvuze genocide y'abahutu uti iyo y'abatutsi tuyisibe nayo namubwira nti fata ikaramu na computer kandi ibintu bya high-tech urabizi cyane tekinoloji urabizi genda ukora itangazo uhakane genocide y'abatutsi uvuge ko hakwiye kuba genocide y'abanyarwanda twese reka noneho n'abahutu babanze bagaragaze ubwicanyi bwabakorewe agahinda n'akababaro bafite ku mutima nabo bakagaragaze ntabwo ushobora kuvura indwara utabanje kugaragaza tubashyigikire nabo tubereke ko turi abavandimwe tubayagire tubaha uburenganzira bwo kwibuka abo babo bishwe tubaha uburenganzira bwo gushyingura imiryango yabo yatikijwe hirya no hino mu gihugu kuko ubungubu barabujije ubwo burenganzira ibyo nibirangira tuzahoberana tuvuge tuti twese hamwe twariciwe abatwiciye abacu turabanzi bagafatwa kimwe niba bagomba gukurikiranwa guhanwa bagahanwa kimwe noneho amahoro akaza mu gihugu cyacu kuvuga ubu ngubu ngo ni genocide y'abanyarwanda ngo nta genocide y'abahutu yabaye ni ugukingira ikibaba abayikoze ni ugukingira ikibaba abo muri FPR ndetse nakubwira ko bamwe mu bavuze ko tutagomba kubivuga nkeka ko ari cyo bari bagamije kugira ngo iyo genocide itavugwa wenda tukazagera n'aho tuvuga tuti kanaka bari bayirimwo mu bayikoze cyangwa abategetse kwiba ababihagarariye bagatanga amategeko abantu bakicwa noneho umunsi umwe wenda bakazakurikiranwa ntabwo nabyemeza ariko icyo kintu usanga gishobora kuba kiri mu mitwe ya bamwe bavuga bati ntitwemere kwivugwa kugira ngo abantu bacu bayikoze batazakurikiranwa ariko rero ni ukwibeshya kuko amateka burya ni nka fleuve ni nk'uruzi ntushobora kuyahagarika gukinga ikiganza ngo urahagarika nyabarongo yabarongo ikiganza ntigishobora kuyihagarika irakomeza ikagenda ikagera muri Nili ruguru ikagera muri Suez Egypte rwose hariya ikatraversa Egypte igenda ihereza imigezi hirya no hino ntushobora guhagarika nyabarongo n'ikiganza cyawe ngo nuko udashaka ko nyabarongo ivugwa urayumva ahangaha rwose tujye tubwizanya ukuri iyo genocide y'abanyarwanda ije ntawayanga ntawakwanga ko genocide y'abanyarwanda ivugwa ariko icya mbere ni ukubanza kwisobanura ukavuga uti dore igituma tuvuga ko habaye genocide y'abanyarwanda hari abantu b'abagome babicanyi baje bafite gahunda yo kurimbura abanyarwanda babaziza ubunyarwanda bwabo nge abo ntabwo nzi interahamwe zicaga abatutsi ukaza uri umuhutu zikakure kugahita mututsi yaza zikamwica hakaba aho byica bavuga batari kumurasa n'abatutsi kandi wenda ari abahutu abandi bakabica byo kurangara
ariko mu byukuri abatutsi barahizwe mu gihugu hose abahutu ntabwo bahizwe na rubanda rw'abatutsi ariko FPL yarabahize kuva muri 90 kugeza 97 mu gihugu ndetse hazaho n'iby'abacengezi baragenda muri Rwengeri Gisenyi barica barabaga babafungirana mu buvumo bagira bate babaziza ko ari abahutu ibyo bintu birazwi abatangabuhamya barabonetse za raporo zabayeho n'ibivugwe ibyo byindiriro byo gukora za arrangement z'ubwumvikane hagati y'abanyapolitike ngo bashaka kubiba jenoside y'abanyarwanda nako bizaba bizanyuma ariko nibareke abahutu nabo bavuge ko bishwe bakicirwa babo babaziza ubuhutu noneho bagaragaze kandi byarabaye byaragaragaye ko bakorewe jenoside ntabwo ari umutungo basabye kuvuga ko bakorewe jenoside ntabwo ari ukwibwa nta sishimo no kugira ngo ipfunwe abantu bafite niko bigenda ku isi hose iyo umuntu afite ipfunwe ugerageza kurigabanya kugira ngo ipfunwe rigabanuke kugira ngo iyo nzigo ive mu nzira nkunda kuvuga ikintu cyitwa empathy ku bwanjye umunyarwanda utumva akababaro k'abatutsi bicwa ababo muri 1994 uko yabibona kose niyo yaba ari mu babikoze njye mvuga rwose ko abafite umuntu bukeya cyangwa bamaze kumushiramo ariko umunyarwanda ariko umunyarwanda utabona ko n'abahutu yego no urumva n'abagiye nkurikije amabaruwa yagiye yandikwa n'ibyagiye bivugwa ku mbuga nkoranyambaga ahubwo bavuga ko namwe mwe mwasigaye ahubwo namwe kuba muvuga ibyo bintu ari ukubera ko nta umuntu cyangwa se mutumva agahinda ka kurundi ruhande agahinda ko kurundi ruhande se nehe tutakumvise oya ndavuga imyaka 27 mbere gatura abanyarwanda kimwe n'abandi twemera jenoside yakorewe abatutsi igihe cyo kwibuka twibuka inzirakarengane zishwe z'abatutsi ariko twavuga tuti twibuke neza abahutu bati rekareka ntabwo mwabashyira ku munzani umwe ntabwo bafite agaciro kareshya n'ak'inzirakarengane z'abatutsi ubu muntu tudafite ni ubuhe twe ntitwigeze duhakana jenoside yakorewe abatutsi kandi ntawe wadushyizeho umupanga ngo yemere cyangwa yihakane twe tuyemera kubera ko dufite umutima wa kimuntu kubera ko twemera ko abanyarwanda ubuzima bwabo tugomba kubungabunga ntawe ufite uburenganzira bwo kujya gutema umunyarwanda yaba umututsi yaba umutu yaba umutwa cyangwa yaba ukomoka ku moko abiri wicirwa akenshi akicirwa ababyeyi ku ruhande rumwe akicirwa abandi ku rundi ruhande twebwe ntabwo twigeze tuvuga ko akababaro k'abatutsi kadafite umwanya ko kadafite impamvu icyo dusaba gusa ni uko abo babivuga bumva ko n'abahutu ari abantu ko ari ibiremwa muntu bakamenyera ko abahutu ari ibiremwa muntu ko ari abanyarwanda kimwe n'abandi ko kwica abahutu ari icyaha ko kwica abahutu ukabasanga mu mashyamba ya Kongo ukabicira za byumba ukabicira kibeho ukabicira n'ahandi hose ko ari icyaha cya jenoside bakabimenyera igituma batayimenyera kandi ni uko kugeza ubu abayikoze iyo jenoside yakorewe abahutu bari ku butegetsi mu Rwanda abo ngabo nibo bakomeza kubuza abanyarwanda kwihuza ngo biyunge mu kuri nta na rimwe abasigaye muri RBB nta na rimwe twigeze duhakana jenoside yakorewe abatutsi kandi ntabwo tuyemera ku gahato tuyemera kubera ko tuyemera ambasaderi abavuze izo ko ari ukugira gusa ngo babone impamvu ariko nta n'umwe muri two bigeze avuga ko ubwicanyi bwakorewe abatutsi atari ikintu gikomeye ko atari jenoside ariko tubasaba nabo kwemera ko n'abahutu ari ibiremwa muntu ko bafite uburenganzira bungana n'ubw'abatutsi n'ubw'abatwa n'ubw'abandi bantu muri rusange ibyo bintu bigomba kumvikana neza nibitemerwa gutyo bizakomeza kuzana amahane ndetse bikazazana n'intambara mu myaka izaza kuko bitesheje ubwoko bw'umuntu agaciro biramubabaza bikamutera ipfunwe bikamutera n'inzigo akavuga ati bariya se ubundi koko niba batemera ko turi ibiremwa muntu bifite agaciro twabana mu gihugu dute tureba ukuntu ahubwo twabiganzura natwe dufata ubutegetsi ibyo rero ntabwo ari byo twifuza turavuga tuti ubutegetsi ntibugomba kuba ubwoko runaka ubutegetsi buyoboye igihugu cyacu bugomba kuba ari ubutegetsi bwubahiriza abanyarwanda bo mu moko yose bukabafata kimwe bukabareshyeshya mukababaro mu byishimo mukabahuriza muri bwa bumwe twifuza bukabunga ubutegetsi nibwo bugomba guca inzigo ariko tukabanza kwica hagati yacu ntabwo wambwira ngo wowe ngo abayo bapfuye birasobanutse kubera ko bishwe na FPR
ngwaye kwa banje ngewe ngugo nico ni ntera hamwe ibyanje n'ibiki n'ibitoya tureshe dufatane mu gongo twumvikane ariko dushingiye no kukabaro twese duhuriro niho twavuga tuti n'ubwicanyi bwisha abanyarwanda kubera ko duhuriye mu kababaro abantu bacu bose bafite agaciro kareshya n'ibitabibyo ibitabibyo ntabwo bizadushukira ntabwo byakoroha rwose. Urakoze cyane Ambassadeur Jean Marie Vianney Ndagijimana. Nshuti muteza amatwi, aha rero ndagira ngo mbabwire ko iki kiganiro tukigiranye na Ambassadeur Jean Marie Vianney Ndagijimana, nyuma yuko tugerageje gushaka kuvugana na bamwe mu basezeye muri Rwanda Bridge Builders, ariko bakatubwira ko nta mwanya. Gusa twababwira ko nubundi imiryango igifunguye, wakumva afite icyo ashaka kuganiriza abanyarwanda ku kibazo cyamuvanye muri Rwanda Bridge Builders, yaza ubundi kuri biza tubireba tugaceceka, imiryango ihora ifunguye. Hanyuma rero ikindi kibazo, uribuka mu biganiro byaherukaga tuganira kuri RBB, ndavuga ibyo twaherukaga gukora hambere, twaganiriye ku bantu bakritikaga RBB bavuga bati bari abantu mu kwinjiza abanyamuryango nta kritere bagira bagenderaho. Ikindi kigeretseho, ntabwo bari abantu bashobora kuvuga ko bahagarariye abanyarwanda, kuko n'amashyaka arimo yagiye yajyamo batabanjije kugisha inama abayoboke babo, yaba amashyaka yaba amashyirahamwe yigenga. Bakavuga batese baharanira demokarasi gute, bahagaranira imiyoborere myiza gute, kandi batabanza kujya inama n'abo bayoboye, kandi ngo barebe no ku bantu binjiza mu by'ukuri kuko niba bafite indangagaciro zibemerera kuba muri icyo kintu kigamije guhuriza hamwe umuryango nyarwanda. Nkaba nagira ngo nkubaze, ubundi iyo mwinjiza abanyamuryango kritere mugenderaho ni izihe? Ese mu by'ukuri icyo kintu cyo kubanenga ko abantu baza mukabakira kandi abo bahagarariye batabizi mu kivugaho icyo ambasaderi? Chamele na jirango nyomoze zirangiri jeho nje nabu jango numezi wa shakarja politiki yangwa ishulamu ja sosiete sivile lijaje muri Rwanda Bridge Builders zinyinu kwe kwenyungu na nabite kerezo wachu na numezi muri jango nyomvuga waje utaba anje kujisha inama aba ujizi nimba vizana abaye tunituizi na abantu bigeze batubwira bati umuryango wacu cyangwa ishyaka ryacu bararishimuse bariya. Oya, hari abananiwe kumvikana hagati yabo, barabitubwira turabimenya, turasaba ko batoranya kugumamo cyangwa kuvamo. Ibyo byarabaye, barumvikana cyangwa ntibumvikana, bamwe basigara muri RBB, abandi n'ubundi byari bisanzwe bitagenda neza bavamo. Ariko nta na hamwe twigeze twakira umuryango ngo tubanze kubabaza ngo ese abamambure banyu abanyamuryango banyu bose barabizi ko mugiye kuza? Na ibyo ntabwo ari uko tubigenza. Iyo komite nyobozi y'ishyirahamwe cyangwa ry'ishyaka utwandikishe, ariko ubwo ndavuga nyuma iyo mu kwezi kwa gatanu 2020, kuko icyo gihe twahuye twese twicaranye turebana mu maso bamwe na bamwe tutaziranye, ariko tubanza kwibwirana. Icyo gihe ntabwo twavuze ngo wowe turakwemeye uriya turamwangiye, kuko twese twarabatangize. Ariko nyuma birumvikana ko bagiye binjira muri Rwanda Bridge Builders nyuma nibyo koko babanje kujya batwandikira ndetse tukaganira, ntawe tuvuga ngo urinjiye oya, si uko bigenda. Baratwandikira bakandikira komite mpuzabikorwa ya RBP, noneho komite ikabonana n'abayobozi b'uwo muryango wabishaka waba ishyirahamwe rya sosiyete sivile, bakaganira. Ubushobozi ubungubu burahari, kuganira ni nk'aka kanya ujya kuri Zoom mugahura murebana mu maso mbona nkubone, mukaganira mukavuga inshingano za RBB, abandi bakavuga inshingano z'umuryango wabo, mukabyiga mukabigeza kuri Assemblée Générale kubwira inama rusange ya RBB, nayo ikabyiga tugahita twinjiza uwo muryango we dusanze bishoboka. Ariko hari nabo tutabashije kwinjiza kubera ko twasanga ibintu byabo bidasobanutse. Kandi ni ukuvuga rero ko bose ndagira ngo nemeze abanyarwanda abari muri RBB cyangwa batarimo ko nta namwe twigeze twinjiza abantu tutabanje kugirana ibiganiro na habe na rimwe, kandi nta na hamwe twigeze twumva abanyamuryango runaka bavuga bati mwatwinjije
tutabinzi kandi tutabishaka ivyo ntabyabaye wenda mushobora kuba mutarabiganiriye nabo bari baje babagana ariko wenda sinakoresha amajwi y'abagiye babitubwira ntabanje kubabaza ariko bibaye ngombwa mu kiganiro cy'ubutahana yashyiramo ariko naganiriye n'abantu bo mu mashyaka amwe namwe n'amashyiramwe amwe namwe bakavuga bati twe twumva ko ishyaka ryacu riri muri RBB ariko nta nama ibyigaho yigeze iba twagiye kumva twumva batumenyesha gusa ko tuba muri RBB noneho icyo ntikwagitindaho ntabwo dushobora gushyishyaka muri RBB tutabaje kuganira naryo ntibishoboka kuki mbese batabitubwira abo ngabo kuki batatubwira bati ishyaka ryacu riri muri RBB tutabizi kuki batabitubwira ahubwo bakajya kubivuga ku ruhande twe tukaba tutarigeze tunabyumva nakubwiye ko hari bamwe twatangiye turi hamwe nabo ariko nyuma tukumva ko bafite amahane hagati yabo ntabwo rero twebwe icyo nacyo ni ikintu twiyemeje rugikubita ko RBB bitazivanga mu buzima bw'amashyaka cyangwa ubuzima bw'amashyirahamwe agize urwego nyunguranabitekerezo rwacu ntabwo tuzivanga ariko igihe tugifite bamwe bayobora dufite komite nyobozi hari icyo bita presomption mu gifaransa presomption ni ukuvuga uti iyo numva Jean Lepom mpora musanga atanga ibiganiro kuri groupe ya Biza tubireba gaceceka tugira presomption twumva ko uwo muyoboro ari uwa Jean Lepom mpora musanga ntabwo twakeka ngo buriya wenda ashobora kuba afite uwundi akorera icyo gihe ibyo byaza nyuma ari uko babitubwiye ariko tubifata uko byakabaye biza tubireba tugaceceka n'ijwi ritanga icyo kiganiro abanyarwanda bose bamaze kurimenyera ko ari irya Jean Lepom Mpora-Musanga iyo rero ubonye komite nyobozi y'ishyaka runaka cyangwa y'ishyirahamwe runaka iza mu nama za RBB igatora igafata ibyemezo hamwe natwe ikatubwira ko umuryango uyu n'uyu cyangwa uriya utekereza ibi n'ibi twabwirwa n'iki ko utatumwe kandi ari ishyaka cyangwa ishyirahamwe dusanzwe tuzi ko rikora ko rifite ibitekerezo ibi n'ibi ko rifite ingamba ko rifite umurongo rigenderaho icyo gihe tuba dutangiye kwivanga mu buzima bwa buri muntu bwa buri muryango ntabuvamo niba bumva badahagarariye umuryango wabo cyangwa abandi bakavuga bati bari abantu ntabwo baduhagarariye mu bimenye icyo ikintu tukakimenya ariko ntidushaka kwivanga mu matiku ari hagati y'abanyamashyaka cyangwa y'abanyamiryango ya RBB ku cya kiriteri mugenderaho kiriteri tugenderaho ni uko aba ari imiryango nyarwanda cyo cyangombwa kandi duhuje amatwara duhuje ibitekerezo nk'uko twabisinyiye rugikubita mu kwezi kwa gatanu 2020 twakoze itangazo twakoze icyo twita declaration hagati aho twagiye dufata ibyemezo iyo dufashe ibyemezo cyangwa tukandika n'amabarwa turasinya buri muryango ugasinya kugira ngo ugaragaze ko ushyigikiye icyo cyemezo ntabwo rero twigeze tuvuga ngo uraje emera ufunge amaso ntugire icyo ubona kurikira butama ibyo ntibibaho ngiye hagize umbwira ngo kwicara gutamba namubwira nti urugendo ntabwo tuzarukorana rwose ntabwo ari byo abantu bibaza impamvu wenda tutumvikana kuri bimwe na bimwe ni uko babigize nkana ariko niko bigenda no mu muryango nkunda gutanga urugero rw'umuryango umugabo n'umugore baragenda bagashyingirwa bakajya kuri komine bagasinya abajya mu kiliziya cyangwa imbere ya pasiteri bakabaha umugisha bakagenda bakabyara abana bagakura ariko hari aho bashobora kugera ntibumvikane inzira rero ntabwo bitangaje kuvuga ko mwasinye ngo murashyingiwe ngo muhuje ubuzima bwanyu umunsi umwe si ukuvuga ko ibibazo byose birangiye mushobora kugera aho mutumvikana kuri iki cyangwa kiriya ntabwo bigomba gutangaza ahubwo icyangombwa ni uko abantu bagera aho bakaganira icyo kibazo cyatuma batana burundu kikava mu nzira ariko gutana nabyo ntibigomba kudutangaza ni ubuzima bw'abantu niko bigenda
Urakoze cyane. Turimo kwerekereza ku musozo w'ikiganiro ariko ndacyagufitiye utubazo dukeya. Noneho rero nagiraga ngo nkubaze ambassadeur Jean Marie Vianney Ndagijimana ibyo ari byo byose projet yose itangiye ntibura inzitizi. Harizo mumaze kubona, harizo mumaze guhura nazo, hari nizo muzahura nazo mu gihe kiri imbere. Mu byukuri kugeza aka kanya wabwira abanyarwanda ko RBB ihagaze ite, ko murayiteganyiriza iki kugira ngo idahungabanywa n'izindi nzitizi mutari mwahura nazo zikiri imbere, mbese bizera iki kuhazaza ha RBB? Murakoze cyane. Icyo kibazo ni kibazo cyiza koko. Nakubwiye ko RBB ari ihuriro ni isanganyo ry'imiryango myinshi inyuranye, cyane cyane ko harimo n'abanyamashyaka ya politiki n'imiryango ya sosiyete sivile. Ariko twaravuze tuti twese hamwe turi impunzi benshi, kuko turi imiryango ikorera mu mahanga. Si ukuba ko bibera mu Rwanda tutabyitayeho, ariko ntabwo wajya kuzana abantu bari mu Rwanda ngo ubashyize muri RBB keza ushaka kubicisha. Kandi byaragaragaye umuntu wo mu Rwanda bamenye ko tuvugana cyangwa ko yewe duhaye na ikiganiro kuri televiziyo ya YouTube baramufunga cyangwa bakamwica. Niyo bamenye ko ushobora kuba waramwohereje nk'abayero cumi, baravuga ngo akorana n'abanzi b'igihugu. Ariko hagati aho twe turi hanze turakorana. Nakubwira ko ingorane za mbere twahuye nazo nizo twatewe na guverinoma ya FPR. Bose hashize igihe gito twatangiye kubibona, ukabona umuntu mwakeka ko mushobora gukorana agiye ku mbuga hirya no hino agatangira kuvuga ko RBB ari urwego rw'abajenosideri, ko harimo ishyaka runaka ry'abajenosideri, ko harimo kanaka uvuga ko habaye jenoside yakorewe abahutu bari interahamwe, ndetse bagasubira mu magambo akomeye cyane yagiye akoreshwa na n'abayobozi bo mu Rwanda bayibuka ba CNRG yo muri RIB bavuga ko bazaza kuduhungeta mu mahanga. Bamwe muri twe abo twari twemeye ko twafatanya urugendo bagatangira kuduhungeta, na twe turavuga tuti ese byagenze bite? Umuntu agatangira kuvuga ati aho kugira ngo nkorane namwe nasubira muri FPR. Urumva ko ntabwo ari ingorane yoroshye, ariko twe tubikorana ubwitonzi tukabikora tuzi icyo dukora. Ntabwo twahora mu ntambara. Abantu baje muri RBB bitwaje imipanga cyangwa impiri mu mugongo bazihisha abandi, abo ngabo twagiye tubarerekera bakagera aho bakijyana bakagwa ku bandi. Ntabwo dushaka ko dukomeza kujya mu mitsi turwana n'abantu tutari tuzi ikibagenza. Ingorane ya mbere rero twayitewe na FPR. Iya kabiri twiterwa n'amatiku cyangwa amahane aba hagati yacu usanzwe ahari aterwa n'amateka yacu, amahane yaba mu mashyaka, amahane aba mu muryango uba kuri muryango. Bamwe batangira gushwana no gutana mu miryango bari bahagarariye muri RBB bikatugiraho ingaruka. Ikindi narangiriza ni uko ni kiriya kibazo nyine cy'abantu bamwe wenda bari muri mu ishyaka runaka cyangwa mu gisirikare runaka cy'abanyarwanda, cyane cyane iyo tugize kuri jenoside yakorewe abahutu. Icyo nacyo cyabaye ikibazo gikomeye cyane. Turabibona turavuga tuti hariya wenda ntituzashobokana, reka dukomeze kubitondera, ariko duhamye kwa kuri twebwe dukomeyeho kugira ngo abanyarwanda, kuko icyo tugamije rega ntabwo ari ukwihorera. Icyo dushaka ni ukugira ngo abanyarwanda bahabwe agaciro kareshya bose imbere y'amategeko, imbere y'ubutegetsi. Umunyarwanda ajye agenda yemye avuga ati nubwo niciwe n'iriya ngoma ariko nanjye mfite ukuri kwanjye, ntabwo ngomba kubikiragi ngo nubwo Perezida Kagame cyangwa abo bakorana ari abicanyi bose bahuriye mu ngoma y'i Kigali ngo nuko badashaka kuvuga. None mbonye abandi bashobora gutuma haba impinduka mu gihugu, igihugu kikazaduha twese umwanya wo kwibuka abacu, umwanya wo kuba abantu tukubaka igihugu tureshya nta bitwaza ko bakomoka mu bwoko runaka cyangwa mu karere runaka. Twese tukubaka igihugu mu bureshyi tungana. Ntawe biriya bya za inegalite bijyanye na za apartheid zakunze kugeza ibaho ku isi zakoze ishyano muri Afurika y'Epfo no muri Amerika n'ahandi habaye ivanguramoko. Twebwe rero twaje dufite gahunda yo kurwanya ivanguramoko no kugira ngo ubuzima bw'abanyarwanda buhabwe agaciro kareshya. Ingorane zo ntizibura hagati y'abantu.
ntabwo nazivuga ngo zirangize hari ingorane ziterwa n'imyifatire ya buri muntu ariko mu by'ukuri navuga ko muri RBB hari umwuka mwiza muri iki gihe kuvaho kiriya kibazo cyo kubuzwa kuvuga ibitekerezo byawe ushaka kutubwira ngo nimucishwa ahantu mukavuga iki muzavuga iki ari uko tukemeye icyo tudashaka n'ikikavugwe kuva icyo kibazo cyabonerwa navuga igisubizo abagize umuryango wa RBB bose bagahabwa uburenganzira bwo kuvuga icyo batekereza ku ngingo iyo ari yo yose ireba ubuzima bw'abanyarwanda nakwizeza rwose ko muri RBB hari umwuka mwiza nanone hari abantu uruntu rurakurikira ariko umwuka umeze neza muri iki gihe navuga ko dutangiye indi RBB nshya hashize ukwezi inama twayikoze ku itariki ya 2021 mu kwezi kwa 11 nta n'ukwezi kurarangira dufashe ibyemezo bishya hagiyeho komite nshya icyo kibazo cya jenoside y'abahutu kizwe kibona n'itsinda ryari ryarashyizweho rishinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'ubutabera bukaduha raporo buvuga buti twarabyize twarabisesenguye kuko habaye jenoside y'abahutu kandi iryo tsinda ririmo abanyarwanda b'amoko yose ryakagira ababaga kuva icyo gihe rero twese turavuga tuti ntabwo mu gitondo tuzinduka dutekereza jenoside y'abahutu iyo tugiye kuryama ntabwo tuba dutekereza jenoside y'abahutu dufite gahunda irimo ingingo nyinshi ariko icyo kibazo nacyo cyari kidushishikaje kugira ngo dutere imbere tuganire twese turi kuri balance imwe turi ku munzani umwe tuvuga tuti aho natwe twarikiwe abanyarwanda bo mu bundi bwoko n'abandi bo mu bwoko bwacu ariko batabyemera bubemeye ko twese noneho dushobora kuvuga ibyatubayeho ndetse tukaba twakwibuka n'abacu nicyo gituma mu minsi itaha wenda tuzabigaragariza abanyarwanda turatangira gahunda nshya zirimo ivugurura rihagije imihango yo kwibuka ntibe iyo kwibuka bamwe gusa ngo abandi bibagirane kandi bigakorwa ku buryo buhoraho ku buryo birimo icyubahiro kuri bose tukibuka bose tutavangura iyi gahunda ya Kigali yo guca abanyarwanda mu bice tukayisiga inyuma umwuka ni mwiza rero ibikorwa bizaba byinshi muri RBB nizeza abanyarwanda ko ibyo bamwe bagenda bavuga kuri za Facebook n'ahandi ni bake cyane ariko barutwitse burya niyo yaba umwe aratwika pe agasozi kakagurumana abantu bakaburyo bagana icyakora abenshi abashyigikiye gahunda ya RBB nibutse ko tutari ishyaka rya politiki nibutse ko tutari umuryango umwe rukumbi ugizwe n'abantu batanu batandatu turi imiryango irenga 30 kandi hari abandi batubwiye ko nabo bifuza kuza tugafatanya iyo gahunda wenda narekera aho ndagira gusa ngo menyeshe abatwumva ko ntabwo ndi umuvugizi wa RBB nubwo arenge muhuzabikorwa dufite uburenganzira koko bwo kuvuga ibibera muri RBB ariko dufite umuhuza w'ama navuga ko n'umuvugizi porte parole abanyamakuru cyangwa abandi bose bashaka kujya babaza ibibazo ku bibera muri RBB uburyo bwa buri munsi niba hari igikorwa twakoze bakifuza kumenya impamvu cyakozwe agaciro kacyo n'umurongo icyo gikorwa gifite bakajya bahamagara umuvugizi tukamumenyekanisha rero mukajya abanyamakuru mukamumenyera akajya basubiza ni uwitwa François Pikonkiko icyo gihe abanyamakuru bifuza kumenyana nawe twabaha telefone ze tukabaha nimero de na contact za email n'ukuntu mwabasha kumuvugisha akaba yabaha ibiganiro ariko nanjye rero kubera ko ndi umunyarwanda kubera ko ndi umuntu kubera ko cyane cyane ndi n'umuhuzabikorwa mfite uburenganzira bwo kugira ibyo mvuga ariko ntabwo byari bibi ko mumenya ko dufite n'umuvugizi kandi n'umuvugizi watowe ntabwo ari umuvugizi washyizweho n'umuntu n'umuvugizi watowe n'imiryango irenga 30 hanyuma rero mu gusoza ikiganiro cyacu hari umwe mu badukurikiranye wanditse agira ati ese imbaraga RBB cyangwa se Rwanda Bridge Builders ifite iramutse izihuje na guverinema y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro mwumva ntacyo byakungura kurutaho guhuza imbaraga ubundi koko twe twifuza gukorana n'abo duhuje ibitekerezo ntabwo ari guverinoma ikorera mu buhungiro gusa dufitanye nayo ubundi umubano mwiza mwiza cyane iyo guverinoma irabizi natwe turabizi igihe nikigera tugomba gufatanya tuzabwira abanyarwanda ariko hari n'indi miryango tutarafatanya nayo ku
kubera impamvu zimwe na zimwe ndetse hari abatubwiraga bati ntidushobora kwemera gukorana namwe kandi mukorana n'abicanyi tukababwira tuterega iyi si iragoye ariko ntabwo wareba umuntu mu maso ku buryo ngo uriya n'umwicanyi uriya si umwicanyi ntitwakorana namwe mu gihe mutemera ko n'abahutu bakoreye jenoside twabwira tuti turabyemera igihe nikigera tuzabibamenyesha ariko twabanje kubyigaho neza ntabwo ari ugusiga isi munsi bibiliya ubu rero ndagira ngo umenyeshe koko ko hari benshi baruhutse baravuga bati burya bwose ni hariya mwaganaga tutabizi abo bose rero tuzifatanya nabo abahutu abatwa abatutsi abakunze kwitwa imvange bemera bose ko umunyarwanda areshya n'undi ko umuntu ari nk'undi ko nta rupfu rwiza rubaho nk'uko agize itomihigo yabivuze ko tugomba gufatanya akababaro k'abanyarwanda twese tukakagira kacu abo ngabo tuzafatanya nabo kuko si guverinoma ikorera mu buhungiro gusa nayo nanone igomba kubanza ikagira icyo ibivugaho kuko ntabwo tugenda ntabwo tuvunda turaganira abo twifuza kuba twakora nabo bose twicara tukaganira ariko nakumenyesha ko guverinoma ikorera mu buhungiro yo nta cyatubuza kuganira nabo ngo tugere ku myanzuro ishimishije murakoze ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana hanyuma nanone mu ijambo risoza ndagira ngo uzi neza ko ni ibintu ubamo ndabizi ko ukurikiranira hafi amashyaka ya politiki nyarwanda ndetse n'imiryango iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu kuko ni nabyo urimo ubu ngubu ariko abanyarwanda bakomeje kuyashinja kubatenguha cyane cyane muri ibyo bintu bigenze bisa no kugenda biremamo ibice kandi bidafite impamvu ndagira ngo ugire ubutumwa ugenera amashyaka ya politike yaba ari muri RBB yaba natarayijyamo wenda byafasha umuryango nyarwanda mu minsi iri imbere mu buryo bwo kwiyunga no gukorera hamwe urakoze cyane amashyaka ya politiki harari mu Rwanda hakaba nari hanze cyane cyane ari hanze nari hanze rero icyo nayabwira ni uko tugomba kumenya impamvu dukorera hanze niba turi mu mahanga niba tudashobora kugira ijambo mu gihugu cyatubyaye mu gihugu cyacu ni uko hari impamvu ni uko hari ubutegetsi butubuza abahumekero ubutegetsi bukandamiza abafite ibitekerezo bitari nk'ibya FPR ni uko tuvuga ukuri ku bwicanyi FPR yakoze nuko dushaka kuvugira abo FPR yahonyoye nuko tuvuga tuti abanyarwanda barababaye abanyarwanda baramburwa abanyarwanda baricirwa abanyarwanda baramburwa amasambu abanyarwanda ntibafatwa kimwe mu byerekeye uburezi abanyarwanda ntibafashwa na leta kimwe harabo leta ifasha abandi ikabatera umugongo nuko tuvuga ko leta iri mu gihugu cyacu mu Rwanda atari nziza twishingiye kuri za principe zihonyora abantu icyo turagihuje twese nk'amashyaka akorera hanze nk'amashyirahamwe ya sosiyete sivile dukorera hanze niba rero tugihuje twe tuvuga ko ari na mpamvu RBB yatangiye kubaho ko ariyo mpamvu na mbere ya RBB hari ubundi bufatanye bwagiye buba hagati y'amashyaka ibyo bita za platform ibyo bita za cadre de consultation za sosiyete sivile ibyo ni ibintu byiza rwose kuba byarabayeho ariko kandi igikunze kubura ni uko ishyaka rishobora kuza rikavuka rigakura rigatangira kwifata nk'aho riri hejuru y'andi mashyaka umuryango wa sosiyete sivile runaka nawe ukavuga uti ni twe abandi ntacyo nta gaciro bafite ibyo nibyo tugomba kubicikaho tukubahana tukamenya ko nta shyaka rikorera mu mahanga rishobora kuba rifite ingufu kurusha andi mashyaka ikibigaragaza ni uko kubera izo mpamvu zose mvuze haruguru amashyaka ariho hafi ya yose yagiye acikamo ibice rimwe kabiri gatatu kane gatanu ibinyita hirya no hino ukabibona ibinyita by'ishyaka runaka sosiyete sivile amashyirahamwe ya sosiyete sivile agacikamo ibice agacikamo ibinyita uretse ko wenda rimwe na rimwe bidasakuza ariko burya hari bamwe bava mu miryango bagashyiramo indi miryango bagatangira ibyo ubundi birasanzwe kuko ariko ikintu ni uguhindura umuryango wakoreragamo ukajya noneho gutuka abandi ubabishyira ubita interahamwe ubita abahezanguni ubita intagondwa ubita ibi n'ibi ibyo nibyo bibi gutandukana nta kibi kirimo ariko kujya gukorongana ubeshyera abo mwari hamwe nibyo njye nsanga atari byiza icyo kintu ducitse ku ngeso yo gukorongana yo kurasana no kumashana nkeka ko umunsi wazagera tugakorana mu kintu twizerana tugakorana buri muntu
agatanga ingufu afite zikagirira rusange agaciro nabona igihe tuzaba tutaratangira kubahana igihe tukomeza gukekana igihe tu kubera amateka ya buri muntu ukavuga uti uriya yabaye mu ngoma ya Kayibanda nta gaciro tugomba kumuha uriya yabaye igihe cya Byarimana nta gaciro ahubwo ni mubi n'interahamwe kandi nawe yarahizwe atarigezeho n'interahamwe yabarabayo kandi interahamwe zose ntabwo arabicanye tubimenye turaganira nk'abantu wenda twumvikane kuri bimwe na bimwe tubigomba kuba duhanga kandi ntabwo twumvikana kuri byose tuvuze ngo twumvikana kuri byose twaba tubeshye twatubeshye nakubwiye ko no mu muryango umugore n'umugabo ntabwo bumvikana kuri byose ariko ntibibabuza kubaka urugo ntibibabuza kubyara abana ngo babakuze ibyo bigomba kumvikana ko bijyana na kamere ya muntu kandi rero FPR bishaka itabishaka ibintu biri guhinduka mu mitwe y'abanyarwanda kandi bizihuta biragaragara ko no mu rwego mpuzamahanga ingoma ya FPR yataye umurongo ingoma ya FPR ntikigendera kuri rya bendera ryo kuvuga ngo turakunzwe ngo isi yose iradukunze ngo dufite isura nziza ba mukerarugendo muri ekonomi twateye imbere baribeshye cyane aribeshye kuko ubona Perezida Kagame ajya kubwira Abanyafurika ngo ntimugasabirize mu mahanga bugaca afata indege agiye gusabiriza kandi yabwiye abandi bayobozi ba Afurika ati ntimukagendere ku mfashanyo muhabwe n'amahanga kandi we yamaze gutegura indege mutegereje ku kibuga cy'indege agiye gusabiriza hanze iyo ni ibintu bibaje kumenyekana abanyamahanga bose barabizi. Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana ndagushimiye ku kiganiro cyiza waduhaye. Tugeze rero ku mwanya wo gusoza, reka nguhe amasegonda make ya rwose kuko iminota twari twihaye yarangiye. Usezere ku bari baduteza amatwi. Urakoze cyane bavandimwe nkoramusanga. Ndagira ngo mbanze wenda nisegure kubakurikira ikiganiro niba bakeka ko hari aho nshobora kuba nagize uwo nkomeretse, ariko ndakeka ikiganiro cyabaye cyiza, cyabaye mu mucyo, ntawe twatunze agatoki, nta zina ry'umuntu tuvuga. Ariko nanone hari abantu nk'uko nabivuze yabura urunduru. Ibyo navuze cyane cyane kuri RBB nibyo ntekereza, nibyo nemera, nemera ko RBB ari impuzamiryango ifitiye Abanyarwanda byinshi bahishiye, ariko kandi kubera ko nta mabanga tuzabagirira tuzatugenda tubagezaho buhoro buhoro gahunda zacu, tubagisha inama, tubasaba kudushyigikira bibaye ngombwa. Ariko inshingano n'imwe ni ugusenya za nkuta zidutanya, ni ukuhashya inzigo hagati y'Abanyarwanda, hagati y'amoko, ikibi cyose kikavugwa tukagishakira igisubizo. Nta kigomba gucibwa ku ruhande kitavuzweho. Muri RBB nongere bisubiremo, hari abantu bakunda Abanyarwanda bose, nta vanguramo kureba muri RBB. Abashatse kuyikurura bavuga ko RBB ishobora kuba irimo ngo intagondwa z'Abahutu baribeshya, kandi ibintu bigaragara barabizi ko tutari intagondwa z'Abahutu ziheza Abatutsi, kandi natwe muri twe harimo Abatutsi batari bake. Ibyo byumvikane rwose gutyo. Nizeze Abanyarwanda bakurikira imirimo dukora muri RBB n'imirimo yindi dusanzwe dukora mu mashyirahamwe nkayibuka bose n'abandi, ko icyo tugamije ari ukugira ngo icyabuze mu Banyarwanda kizagerweho. Icyabuze cyane ibiriya by'ivanguramoko bitubuza kubana nk'abavandimwe. Turashaka ko ivanguramoko rirangira rigacibwa burundu no mu ngaruka zaryo zose. Ingaruka zose niko nabivuze, ingaruka zivanguramo gitonesha bwo kiheza bwo, ibyo tuzabirwanya. Ariko kandi duharanire ko n'ubuzima bw'Abanyarwanda, imibereho myiza y'Abanyarwanda bayigezwaho kimwe, kuko bose bakorera u Rwanda kimwe. Nta mishinga igomba gushingira ku bwoko runaka ngo bariya bazatura aha kugira ngo tubahe amazi, tubagezeho amazi, abandi babujijwe kuhatura. Ubwo bariya tuzabashyiriraho ikigega cyo kubafasha, abandi bo badafashwa. Ibyo byose RBB yiyemeje kurwanya iryo vangura, kugira ngo icyo kintu cyakomeze kumunga ubuzima bw'Abanyarwanda, kikaba cyarazanye na buriya bwicanyi bwabaye ku mpande zose, kirangire gicibwe mu Rwanda burundu, tuzabane mu mahoro. Ndavuga abazaba bakiriho cyane cyane urubyiruko, twebwe dushyigiye ko urubyiruko rufata ubuzima bw'Abanyarwanda mu ntoki, abakuze bakabaherekeza, nibyo. Ariko cyane cyane ab'urubyiruko akaba aribo dushyira imbere ku
ntabwo bashafite ni intege bafite ni ngufu zo kuba babikora ariko nanone bakaba bakeneye gufatanya n'abakuze bababoneye izuba mbere ahasigaye u Rwanda rukagira amahoro mu bwubahane ubwubahane kandi bwuzuzwa n'ukuri tugomba kuvuga kugira ngo abanyarwanda badakomeza kubeshana nta kubeshana dushaka turashaka kujya tubwizanya ukuri kandi ntisugire icyo duca ku ruhande hagati aho n'abateki aho ibiganiro biracyakomeza nakubwiye ko ndi buguhe telefone y'umuvugizi wa RBB mukaba mwazaganira rwose ukamubaza n'ibindi byose ushaka kujya muri detail mbisi urakoze cyane muvandimwe Jean Paul urakoze cyane ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana ngushimiye rwose umwanya waduhaye kugira ngo uganirize abanyarwanda nanizera ko n'ubutaha nitugutumira uzatubonera umwanya nshimiye rero abanyarwanda mwese mwari muteze amatwi baba bari mu gihugu ndetse n'abari hanze mbasabe mukomeze mutugezeho ibitekerezo byanyu muciye kuri email yacu mporanepo@gmail.com mukore kandi commentaire kuri chaîne yacu ya YouTube ari nako mukomeza gukora subscribe cyangwa se sabone nkuko bivugwa mu ndimi z'amahanga kugira ngo turusheho gukomeza kwagura umuryango nyarwanda ushyira mu gaciro mbifurije weekend nziza mugire amahoro.